Muri iki kinyejana cya 2021 isi iri kwihuta ku rwego rutangaje. Urubyiruko rwa none rurahuze cyane, dore buri wese yibereye mu bye. Babyeyi, mukanguke mukangure. Urubyiruko ni mwe imbaraga za none n'ejo. Iki nicyo gihe ngo wubake amahame azagenga ejo hazaza hawe, bityo utange umusaruro kuri wowe ubwawe, ku gihugu cyawe, itorero n'umuryango nyarwanda mugari. Ntugacikwe n'ikiganiro tegure ejo, ugezwe n'umukozi w'Imana mukesha Imana na Emerita uzwi nka Mama Charlene. Ni buri wa gatanu ku rubuga rwe rwa YouTube Mama Charlene Official. Rubyiruko, ikiganiro tegurejo ni tafari ry'umutamenwa uzubakisha hazaza hawe.